Tuba kuri izi platform, kubera yuko abenshi bazikoresha nabi. Ntabwo ari abanyamakuru. Oya, reka ndashaka twivugire twebwe abanyamakuru. Bazikoresha kandi ba Kubera yuko abandi ntabwo babyumva cyane, twebwe twirebeho ubwacu, dukwiye kuba dukora iki uretse kuba twabigira amatiku, tubigira ibintu by'ubucucu, ibintu biri aho ngaho? Yes. Ako kantu ashyizemo siko kabi. Yes. Noneho abanyamakuru Sabe na Cita baduteraniye, bakoze inama. Yego, reka tube serious. Nkubwire. Njyewe ibi bintu ngiye kuvuga ntabwo ngiye kubibwira abanyamakuru gusa. Ndaza no gukomeza ku banyamakuru, ariko ntabwo ari abanyamakuru gusa mbwiye, ndabwira n'abantu bakurikirana ibikorwa abanyamakuru bakora. Hari abanyamakuru dukora ibintu tukagera amande, tugashushanya abafana cyangwa abantu badukurikirana, ugasanga nk'umuntu yakoze inkuru, yakoresheje umuntu ikiganiro, arimo arasebya undi. Arimo arasebya undi. Undi.